uwo mujama byarangiye bite nahise muha pasi nabanje kubona yiyemera nimero yanjye ni ya mama we zazitandukanye kuba rumwe wonyine wabonaga ari ubushuti gusa wabonaga hari akandi ka agenda utaramenya ariko mu by'ukuri guhura kwanjye nawe nyine byabaye umugisha rero ibintu byose nyine asabye Imana nabikubonyemo inandengerizaho utuntu. For people, welcome back to Love in Our Time podcast. Twishimiye kubana namwe. Hari yaciye iminsi itari mike twarabuze ariko twagarutse kandi tugarutse neza cyane. Mbere yuko ureba iki kiganiro ndagusaba niba utarakora subscribe, please do it right now mbere yuko ukomeza ikiganiro. Nkuko twabasezeranyije rero twabwiye ko it's all about sharing love stories kugira ngo zinspiring abantu batakizera ko urukundo ruriho muri iyi minsi. Uyu munsi rero nkuko bisanzwe iteka ngewe ubwanjye Eric Sabi na madamu wanjye Jasmine twishimiye introducinga couple inshuti zacu ifite love story iri interesting. Ntabwo turi buyavugire baje no kugira ngo bayibwirire. Rero biduteye ishema jye na madamu wanjye twishimiye kwakira umuryango wa Ale na Liza. Ntabwo turi buvuge byinshi tujye kuba umwanya batwibwire and atubwire ubundi bahuye ryari. Murakoze bye nitwa Rusangiza Ala nanjye ni madamu nitwa Liza Rusangiza. Kutavuze ko uri Liza rya akariza karizagiza abadukope birebera ntacyo twaye nabonye kuri Instagram ya madamu wa Eric yanditseho ko ari isimbi rya Sabe karaceka abantu So rero turabakiriye mwahuye ryari mwahuye mute? Murakoze kubitwakira kuri Love in Our Time. No mu busanzwe dusanga turi inshuti ariko dukurikirana n'ibintu mukora nyine tubona harimo yani byiza cyane. Nubwo twabatanze kubaka famiye ako tunabigira ibintu bimwe na bimwe by'uburyo mu mwegeranye cyane bamuhuje umugambi sinzi wagira indi nama yo gushinga no gutukana ariko vraiment biraceka bisawa cyane. Kuntu rero twahuye n'itariki ntago nabyibuka cyane ntabwo nuko itariki twahuyeho mu by'ukuri kuko duhura ni bo ntago twahuye ngo tute dukundana. Ahantu yakoraga ari kampani y'abapartenere banjye narahajyaga kenshi. Urumva hari umunsi nagiye sanga hari umwana mushya waje mu kazi gifite ubururu nuko ariko nkabona n'umwana nyine mwiza ntabwo twese dukundana ahubwo igishekeje nuko Imana nyine yikorera n'ibyayo. Hari umusore w'inshuti yanjye wari umaze iminsi rwose nzi ko ahagaze nabi nahise muha pasi hari igihe cyagezweho Instagram igezweho cyane ku buryo wavuganaga n'umuntu akakubwira amazina ye wahitaga umureba nko kuri Instagram. Nahise njya screenshot yaga profile ke abwira nzinyuza ahantu naho rebe ni nabonye ari sawa nuko ariko kubera ko nahajyaga kenshi nakomezaga kwa musanga nuko twataga muri quartier imwe bayda twataga muri quartier imwe hari igihe nanyuraga bakambwa ngo kusize wa mwana w'iwanyu ngo kusize ngoma necyo ngiye kwirebero ni waba ari kwirebera none akaba nk'igihe manyuze urumva iyo abantu muri aba partner igihe ujya kwishyuza ari ujya kureba ibintu nuko bati kusize wa mwana yawe wanyu umubaza
pasi dutahe akabigiye nyine nigo mu ntutu duke nkamutegereza ngo dutahane kandi utari wabipanze muri gahunda ariko twabanje kuba inshuti twabagaye turi inshuti gusa aho hafi y'abaga haparitse imodoka zogeje zimeze neza birumvikana je nibiriye mu kazi wari byo dukora izari igihe umuntu yabibiriye kuri tera asa nabi yakunjira ishati yagize gute aba akereka ntacyo reka dutahane twamaze igihe kinini inkuru yacu ihwanye ubundi n'umwaka umwe tumenyanye dukundanye dukoze na mariage byamanye n'umwaka byamanye n'umwaka umwaka wuzuye muri honeymoon umwaka wuzuye muri honeymoon bantu banjye nagutinda mu bintu ibyacu imyaka 10 n'ingahe my friend hano ari mwakuza umwaka umwe dufite stories zitandukanye ndetse ko niyo mpamvu wenda kuzisharinga ku bantu bakurikirana ino nkuru y'urukundo ari ukubaha experience ebyiri zitandukanye kuri 27 z'uku kwezi gushize twafese imyaka 3 tubana ubwo ni nka hari ine tumenye urumva mwe mukundanye imyaka irenga 10 ni umwaka umwe twita tubana so rero uko gutahana kenshi buriya abantu badakundana baganira byinshi buriganirira ngiye munyuze nkana amasambusa ahumuye ahubwo ariko buriya kandi gasanga ni amasambusa ya made in Rwanda mukahita munyura mu rugo mugakora icyayi mukinywera mukaganira story z'ubuzima bwanyu ntabwo mu by'ukuri twateganyaga kuzakundana niko kuri rigarana namutanzeho pasi ariko akantu k'amatsiko mfite tutararenga aho ngaho cyane arigisubiza uwo mujama byarangiye bite yakomeje gupasuringa birangira bamukubise indabo byagiye cha byinshi ko umutipe baracyari umusiribateri yewe imyaka baracyari umuseriba nyine ntiyabigenzemo cyane harimo ukuntu Imana iba yapanze ibintu byayo nshobora no kumusinziriza kugira ngo mbanze ntabwo Imana simba yari basaza ntabwo nzi ko mu by'ukuri byagenze cyane ariko nyine ntabwo byaciye nimba yanamuhamagaye ashobora kuba ataritabye cyane ko nyuma yaho baje kumwiba telefone noneho akajya yikoreshereza agatelefone k'amatushe usanga baramwandikira kuri Instagram noneho nko muri icyo gihe baramwibye telefone akantu bazabana nyine Imana ibaye ntabwo wamenya ukuntu bigenda naratekereje ngo wamugurira telefone umukiri inshuti twari inshuti cyane ariko twari duturanye dutahana tugira gute nyine menya n'ibibazo yagize bamwibye telefone bamushikuje mu modoka ariko ntabwo ari igihe twari kumwe telefone y'akamatushe ndashaka kumuha agatexto kuri WhatsApp sibyo ariko nkumva si responsabilité zanjye kubera iki kandi biranumvikana none tutarava ngaho Liza ndashaka ngo tubwire mu aje muri company partner nyine ageza kuza aho ngaho baje kureba wenda ba boss urumva byanze bikunze wadi partner na boss wadiza ntabwo ari partner na boss ntabwo ari partner na Liza ari partner na boss wiwe so Liza we ibyo bintu yabyitwayemo gute ngo uri mushya mu kazi ubonye umuntu uje cyambere inshuti na boss wawe uri mushya mu kazi ibyo bintu wabyakiriye gute wowe ubwawe and wabyitwayemo gute uko kugutahana se wowe
yabibona gati wabikoraga gute nk'umwana uri wa yiyumva gati wakimbona igitima ngo cyarateye njyewe rero ubwa mbere yaraje urumva nyine umuntu ubusanzwe umenyereye ahantu uza ahantu abaziranye n'abandi bakozi ubona yisanzuye njyewe urumva nari nkiri umururu nitonze ariko ndamwakira nk'umuntu nyine nzi ko ari umuntu mushyashya noneho ajya kuganira n'abandi bakozi ariko njyewe nabanje kubona ameze yiyemera yiyemera kubera ko nyine ko ukuntu yavugaga yisanzuye araza arambwira sinzi ikintu yambwiye ku mukobwa nasimbuye wahakoraga arambwira nshira hano tuganire nyine nkajya mbona yabigize ibye cyane yisanzuye cyane kuri muntu ashobora kuba yiyemera ariko nta kundi nyine sinabitindaho ahubwo umunsi naje kubona indi sayidi ye ni igihe yamaga lift bwa mbere ndabyibuka n'imvura yari yaguye aca ku kazi amaze yo gutaha ageze ambwira ati se utaha hehe dusanga turaturanye ku irebero arangije no mu gutaha tugenda tuganira mbona ntabwo ari ukwiyemera nyine niko ameze umuntu uri open nuko twabaye inshuti none se wowe wumvaga ubwo bushuti wabonaga ari ubusanzwe cyane kuko hari ukuntu aba cyane cyane ku bakobwa umutipe uko aforocinze afite iyindi agenda you can easily tell wowe wabibona gute wabonaga ari ubushuti gusa wabonaga hari akandi ka agenda utaramenya ariko oya nabonaga ari ubushuti gusa kuko n'ukuntu twaganiraga nyine twisanzuye hari n'igihe yazaga nyine nk'uko yabivuze hari nk'umuntu waparitse hirya aho ngaho turiya muntu yaje kundeba ko mubwiye ko nyine ibintu byose twarabibwiranaga nta kintu twahishe nabonaga nyine ari ubushuti busanzwe ntabwo ari ubushuti busanzwe nta rukundo rwarimo noneho bwari ubushuti busanzwe ariko se ubwo bushuti ko gutahana ko kubwirana buri kimwe of course byanze bikunze nyine the more ubana n'umuntu the more nyine ugenda uba open the more mugenda mubaka iyo bond mukagenda more close none agatekerezo agafeeling k'urukundo katangiye kuza gate kazanywe nande ibaze ko umwaka wuzuye bari muri honeymoon bafeze umwaka wazanye bari muri honeymoon yewe ngo bari mu bipe umwaka wuzuye bari muri honeymoon urumva none ndajya mbabaza icyo nimbaje nyine akantu k'urukundo kaje ryari kari kazanywe nyirabayazana kari kavuyeho yarinde ikibazo ko gikomeye nawe gikomeye murabizi iza nasubiza ariko nabeshya ndamunyomoza njyewe watangiye kumva nk'ukunzi ni igihe hari igihe twigeze gukora agatiripu tujya ku Kibuye akadeyi tiripu tujya ku Kibuye mukiri inshuti ego tukiri inshuti mujya musohokana inshuti zanyu mujya mukora udutiripu n'inshuti zanyu wasanga ari uburyo bipfira noneho uwo munsi urumva twarirwanye umunsi wose bwari bwo bwa mbere ubundi twabonanaga avuye nko ku kazi twese tunaniwe iminota mike kangiza mu rugo nk'ibi ariko turirwana umunsi wose urumva no gutaha twatashye bujya kwira mu gake kuva uwo munsi rero nibwo numvishe ngiye kuva ndi kwivugira kuri sayidi yawe kuva uwo munsi nyine nibwo numvishe utaha kuko ndabyibuka naranageze no mu rugo turahamagarana tuvuganye umwanya munini kandi twirirwanye nibwo numvishe rero harimo nyine akantu k'agasantima nkajya numva atampamagaye bwakira nkavuga siko atahamagaye nanjye nkamuhamagara numva butakira ntamenya amakuru ibintu nk'ibyo
oya Liza yavuze ibyo ku ruhande naratubwire ukuntu byagenze yafashwe ate nyine first of all njye nkimubona no mutipe njya kumutangamo pase nkimubona nyine namubonyemo ubunyangamugayo nabonaga ari umwana uri innocent nkabona umwana nyine mwiza uri nyangamugayo innocent utari umwana nyine w'incarutse noneho ko twatanaga nyine kenshi urabizi ubuzima bwa gisiribateri hari n'igihe utazi nk'icyo uzambara ejo utasanyweremo icyayi uzi ko iri ku meza twe duturanye twacaga mu rugo tujya iwabo akaba nk'igihe nyine aho yakoraga hari coffee shop akaba nk'igihe nyine tubyumvikanyeho ko dushonje tukora nk'ikintu dutana tukanyura mu rugo tugateka icyayi tugasangira hanyuma ibyo nibyo byatwaye iminsi myinshi ahubwo urebye tukaba nk'igihe nyine iminsi muherekeza n'amaguru ariko mwari munaturanye rero twari duturanye buriya rebero ntabwo ari rinini cyane nuko rero ko twamaraga umwanya munini tugendana yakubwiraga amasitori akubwira yenda ukuntu n'igihe nka telefone isona ukabona arimo arakanda nyine ariko iyo uje urwara agahita akubwira ati nk'umuntu nyine aba ari kumbwira ibintu ibi n'ibi hasi wabanje se ukari kubaka ko hari igihe ugasanga hari ikivuyemo tukinywera twaganira ibintu byinshi ntakwibuka gusa icyo gihe tujya ku Kibuye urabona hari igihe umusore urabyuka buri munsi ukajya gukora ugashakisha amafaranga ukagira gute ariko ntufite n'umuntu byibura no kugutesha umutwe ngo yagukuremo nibura ngaho wenyine muri weekend ukabura ikintu ukora reba niba nanabyibuka neza tugiye tujya ku Kibuye hari dimanche samedi nararuhutse dimanche naruka rendi hari konje weekend yose ni ndende koko n'iki byose mfite imodoka irimo fuel n'iki ndamubwira tuzaze nkwereka ahantu gutembeza ariko wakubwira n'intambara y'icyo ugiye kujya ku Kibuye kandi ni saa kumi n'ebyiri za mu gitondo azimya telefone oya wumva ukuntu twe tutarakunda nyine aba yatsindajyana n'umuntu njye ni ubwa mbere nayo ngiye kujyana n'umuntu ahantu kure hanze ya Kigali kandi urumva nawe ntababuze nk'abantu nyine baba bamubwira bati abari yako n'iki ati hagira umbona n'iki no kubisobanurira ababyeyi ati ndagiye mwice n'umuntu batazi noneho bigeze nka saa moya n'igice nibwo yaciyemo ndamubwira ngo ite agara ku muhanda tugenda warambaje turagenda ntitugiye turagenda byabaye seri umva twaranye gahunda ni telefone bizavuyeho ubwo tuba tugiye ku Kibuye tugenda twitera amastori hari ahantu hariya Muhanga kuri Stafford haba kofi n'ahantu hitwa Nyirankarenga ntabwo waharenga ujya mu majyepfo niho twahagaze bwa mbere dushaba kofi ndabyibuka haba amasambusa nyine meze neza rero abantu cyane atarimo inyama sasa igitsina rwose burya bakunda isambusa ubwo rero nyine namuzimaye ku tuntu nzi bakora neza arangije arambwira ati burya rero bagipfuye ati genda mu vegetarian ye baba we numvise nishimye byateye ko nenda umu vegetarian ndetse numva tugihuriyeho ndakabika turigendera tujya ku Kibuye ndahamwereka
mva n'ahantu ugenda isanzwe njyanye abatuwarisiti n'iki turagaruka nimugoroba ariko twakomezaga twateye sitori nyinshi tuza twumva indirimbo ntirangire tugashyiramo indi tugabanya volume ahandi tukamariramo twisanzuye tureba abasazi twariye amafi kuriya twagize gute nase twavuye mu mugendo uzashaka kanya tujye no mu Kagera tuzagera no mu Kagera nari ofete buri umusore aba akwiye kugira ngo hari nk'umuparteneri simbizi kuba uri wenyine nta muntu muganira nta muntu mutembera wumva twebwe n'ahantu tujya mu buzima bwacu bwa buri munsi ukabona ubwiza bwawe kumva wifuje kuzahazana nk'inshuti iyo rero ataraboneka hari igihe uvuga tuwazahazana basi uhari nyine n'inshuti nuko ariko tugarutse inyuma gato ntago twakunze kwifunga kandi uko kwifunga ko gushaka n'icyo gihe tujya ku kiwe twagiye mu kamodoka k'akavatiri kari aho ngaho nuko nabaga rero ngiye nko ku kazi nje kumureba nabwo narige nabaga nsanaki kutadusari karabizi rero akanganirira kenshi ambwira uburyo adakunda kubona umuntu ushaka kumuha impression ndetse nkunda kubona umuntu ameze nk'ushaka kumuha impression ati nyine nkunda kubona umuntu umeze uko ameze mbazi ko uvuye mu kazi se twese ntituzi ko ari keza nta kibazo cy'akazi ku biganiro byacu rero bigashingira ku kuri ku nkuru zisanzwe harimo abantu bagirirana ibintu by'amafamiye bikeya rero ibyo yaravuze by'ukuntu twatangiye kujya duhamagarana ntabwo tuzi uko byagenze ariko nyine igihe cyarageze ukajya wumva nyine hari kuki ndahamagaye undi mwana ntamuhaye amakuru ukumva ese kuki ntamuhaye lift uyu munsi akaba nk'igihe imvura iguye nkava no mu rugo nkaza kumufata imvura iguye wari uri mu rugo ndumva mfite amatsiko wakoreraga ganaye nakoreraga Kicukiro ntabwo ari kure cyane ariko ntabwo ari kure abanashyiramo ariko the courage niba atari rero ngo ndi mu rugo ntiryamye amapisi n'akabura kari kugwasha aho gusinzira mu mvura reka njye gufata undi mwana manjye ntabwo ari girlfriend inshuti yanjye njye kureba inshuti yanjye urumva igihe cyarageze kuranira ntabwo tuzi igihe twatangiye gukundana igihe cyarageze nyine tugenda biteba binini hari akandi kantu nimero yanjye ni iya mama we zari zitandukanye kuba ari umwe wonyine yari neza ahantu hari 7 ahantu ari kubaza nimero yanjye hari 8-2-13 we hari 7-2-13 imibare yose ari imwe umva what's meant to be with me noneho hari igihe mama we yageze gukura amavuta i Burayi arayambwira ngo ari amavuta ni meza nyine sinzi ukuntu twabiganiriye arambwira ndamubwira ngo uzanzanire ngenda gake wageze turimo gusimbuka inzego kugera kuri mama we nabyo dukeneye ntabwo ari mama we nyine icyo gihe rizane wambwiye ngo mama hari umuntu yari yayazaniye kwa turi ahantu kuyamuha arabimbwira ati ni meza ni amavuta ndamubwira nanjye zanzanire rero none arambwira ati ishyura mama direct mwishyuye sanga nimero ndakompoze ni yawe neza noneho rero mama we nawe sinzi ukuntu yamubwiye ati wa mugenzi wawe yese nita mugenzi we kubera nuko nyine mama we n'umuntu mwiza bigenda bizi twaje kugera ubwo rero dukundana ntabwo sinibuka igihe byafashe ariko igihe cyarageze nyine dutangira gukumburana dutangira mba mu rugo nkajya kumufata akazi none se baretse gatanu ibibazo ni byinshi hano dukunda inkuru ahubwo nuko inkuru zandi kuzicurikiranya ntabwo undi gutangira ngo nirangize rwose turazumva so urumva nyine muvuye ku Kibuye mutangiye guhamagarana kumva nyine kwa kundi kumva ushaka kumenya amakuru y'umuntu buri kanya birakomeje
ni ryari ikibazo ndakibaza Lisa umva nyine ugafeeling atangiye kuzamuka kumva nyine banatangiye gukumburana urumva ko byatangiye kuza ane nawe niko birimo kumubaho none ni ryari kuri wowe Lisa ibyo birimo kuba utekereza kuvuga ngo birashoboka ko hazavamo ikintu cy'urukundo hagati yacu niba byarabaye kuko niba warumvaga ushobora kuvuga ngo kuko mwari inshuti nubwo byaremeze bityo mwari inshuti hano ushobora no kuba inshuti umutipe rwose nta na gahunda yifitiye ari inshuti bisanzwe gusa wowe icyo gihe ako kantu ko kuzamo nka Lisa wadreaminga ko bishobora kuvamo ikintu cyo gukundana yego nyuma yo ko barakoze cyane kunsubiza okay noneho niba wowe wenda ushobora kuba wari dreamingaga ese wabikoraga wiki kuko adatubwiye ko ntabwo muzigiye mwakundaniye ko nyine kwa kundi nyine ugasanga ibintu Musenda Lisa ntabyo azi ako mugani hari ibintu byatubwiye amatariki yacu twego izo byagenze bitewe official ndumva mbyibuka I told you hari ni kuri iyo trip twahise dupanga yo mu Kagera gusa ntabwo yahise yaciye iminsi nyine n'akazi n'iki turabizi gusa nyine tuba muri trip ndabyibuka twabiganiriye nyine tuba open kuri feelings zacu biba official icyo gihe nyine icyo navuze ngo tumeze nk'aho tutibuka neza urumva nyine igihe cyageze turavugana ko dutindana tuganira tugahuza tukaba tumaze na bamwe mu bantu b'inshuti zacu bakaba bazi na bamwe mu bantu b'inshuti zacu bakaba batuzi mu buryo buri officiel nyine ibintu byagenda gutya tubikora nk'iki akaririmbo kera twanakundaga tuba ngo harabura ikigo dukunda ukuntu umutima wanjye gushaka n'umugore w'urugingo rumwe buzanye wishakiye umuhanzi ukawuterera mu wawe harabura iki gusa nyine ubumenyi bavuga ngo harabura iki igihe cyageze ndamubwira rero kwihangana biranga ntabwo byanabye cyarageze ndamubwira rero mu by'ukuri nyine nsanga gutekerezaho cyane ndasanga gutekerezaho cyane kandi nyine njya numva nishimishijwe n'uburyo biganira tubihuza rero tutazavaho tugira kwibeshya kubaho nimba nyine nawe ari nkanjye ndumva ubuzima twabukomeza turi couple suko ibyo nibyo byabananiye ubwo iryo jambo riragoye ariko icyo nyine nakubwiye numva ntibukaga n'igihe natangiye kumva ntabwo nabimubwira ari ukuntu nshinga nyine ikintu ariko cyayisanzwe muri preparation rero nibwo wenda ntabwo mu by'ukuri habayemo akantu kagiye kuba kanini ko kubahana ntabwo yigeze avuga wenda ngo urabona ngo iki yafashe umwanya nyine nawe arambwira ati turi impande zombi rwose very nice ati ni impande zombi rwose ubundi ibintu byo kwiraza inyanza kandi nawe umutima warashize ubundi byaje bite nido bitwigishije abakobwa barimo kutwumva oya abakobwa bihoreye ahubwo wenda azicaze Liza ahantu kabisa n'abakobwa ariko twumva inshuti yanjye niba uri inshuti n'umuntu ukabona hari ukuntu bimeze ukabona hari ukuntu muri kujya mu cyerekezo kimwe nibyo kwiraza inyanza namwe turabizi ko muri ibiremwa mujyana amarangamutima ni ukukwereka ko ntashize ntenda gupfa akantu si keza kubera ko wenda hano tuba turi gusharinga experience ni na byiza ko abantu bamenya ko mu mutima habamo umutima buriya rero kubabaza umutima w'umuntu
ni ikintu kibi pe sibyo nimba umbona umuntu yenda biganiro ubona birimo bikomeza kandi wowe ntabihari nabyo mwabiganira cyane nabyo mwabiganira nicyo twirinze turimo biravansa binari gutekereza undi bikajya biri kwihuta cyane yego tumaze iminsi myinshi tugendana wenda siko twari tugamije ariko nyine byarabaye none wowe byumva gute rero kuvuga ngo azabanza n'inginge ngo agire gute byanatumye nko mu buzima twabanyeho kuva twava muri fiyansaye tukaba famille n'ubundi tubanye nk'uko twari tubanye icyo gihe turacyaganira nyine nk'inshuti byatumye nyine numva nanjye mbimubahiye ntabwo yangoye ngo nzambere ngo abanze ngo ambwire ngo ubanze uzuze ibi n'iki bituma nyine wumva nawe hari respect umuhaye kuko yumvise ibyo yarakumvise nawe uzamwumva rero none hari ikindi kibazo ujya kumubwira iyo jambo ukavuga you know what tumaze igihe tuziranye ibintu natekereje kuri wowe n'iki uwabikoze uvuga ngo my plan kuri Liza ni urugo cyangwa avuga ngo ni girlfriend like ntabwo niwe uvuge ngo ko hari abantu bakunda bakavuga ngo reka mbaze nkundana n'uyu muntu ibyo uko nzabimenya sibyo hari n'undi ujya gutereta nkubona nko muri kesi yacu nyina agiye kumpropoza ngo abe girlfriend wanjye nzi ko gahunda ari urugo wowe byari bimeze bite nanjye nari mukuru nari mukuru bo jewe nakuze mfite principe imwe ngenderaho n'uyu munsi yo kudakunda gupfusha umwanya wanjye wose gukundana n'umuntu se gutyo gusa agiye byamarira iki nta n'umuntu nagira inama yo kugira umuntu gusa ngo bakundane nta rwose bishobora abantu mu buhemu ushobora gutuma umuntu agukunda wowe udafite gahunda ukamwicira amarangamutima nk'uko yandi kuvuga nyine ngo hano n'umutima so rero jyewe nari ndi mu gihe cyiza cyo gushinga urugo n'imijugujugu rwose ubu yankijije niyo shatse ndateganya kubitaho imyaka yangije imijugujugu myinshi cyane nyine abantu bambaza bati bimeze bite ko nta kintu twereka ko nta birori kudashaka umugore nuko jyewe namubajije ko twakora couple ariko gahunda ofete byari biri no mu bintu urumva hari igihe nigeze kumutahana mu modoka ya fime hanyuma ndagenda ngeze ku gipangu iwabo papa we yari ari hejuru aratureba neza ariko tutamureba hanyuma avamo mu gihe ari gukomanga nkora rivanse ndabanza ndategereza ngo yinjire mbone gutaha papa yarabirebaga neza yarabitegeye nuko amaze kwinjira mu gipangu nkora kakarakiso nyine nditahira papa we nyine yifashe nk'utabibonye arategereza abanza bajya ku meza ntabwo ushaka kwirarira ku bantu bakurikiye hano ariko iyo modoka yari nziza ntabwo ari yanjye by the way ariko yari nziza pe icya mbere ni uko utari uri kumwirarira aho yari abizi ko atari yarabizi nari natwaye umusitari ukomeye cyane no muduropinze kuri aeroport mbona hari ikirere kibi nzana gusura undi mwana sibyo imodoka rwose ntabwo yari yanjye ariko yari nziza ku rwego yari latest nuko ndaza ndamutwara mugeza mu rugo nigeze bageze ku meza papa ati ni sawada tumekuri ari zati ni sawa siki ati
ni sawa nta kibazo ngomba babiteyemo story baramuserereza ariko banamushimira ko nategereje akinjira mu rugo erega uzira ibintu byinshi wasanga ari umuntu ukora eforo yo kujopinga undi mwana izaba akimugeza ku gipangu akaba aragiye umushuti wacu yadepoje umukobwa mu cyahafi arataha byabaye nyuma nyine yatubwiye nkuru natumubwira yacu nejo bundi rwose yaramudropinze ku gipangu ahita amabanda mukubitira uribaza kandi yamugejeje ku gipangu di twaramuserere tamubwira Eliza rero nibwo yanyukishije literally ariko papa yarambwiye ati kabisa ati kandi kubona nta mungu rwose yarkuba kuri kaya ni 10 ku 10 kuri kaya basama 10 ku 10 none se rero urumva niho naringejeje nkomeze inkuru kumva nyine maze kubona ko aho bamaze kubona ko ari umuntu ujumudana n'iki byose ndavuga ati ndi umuntu mukuru kandi ufite indangagaciro zingenga wo kumenya ko uyu mukobwa nyine dukundana cyangwa nyine ntitwe guteshanya umwanya yego nubwo rero twaganire kuri iyo ngingo ndarayisisa ndayishishe rero nabyo bigenda neza byakurikiye ubundi mu busanzwe hari ukuntu abakobwa n'abahungu tujya dutandukanamo cyane kuri iyo ngingo hariho nk'ukuntu nk'umukobwa aba ari kuvuga ngo okay kuri iyi myaka nibwo nshaka kwimariya ndashaka kubanza gukora ABCD mbese we akaba afite a certain standard yashyizeho none kuri Liza wowe wumvaga bimeze bite nawe wumvaga uri ready for marriage wumvaga ugifite utundi twaka hari utuntu gishaka gukora abantu benshi bajya bavuga ngo yango ndashaka kwimariya cyane cyane ku bakobwa ko ahita avuga ati nshake mpite mbyara ntari ubuzima ntaryoheje you know wowe ubyumva gute njyewe ako umuntu akwiriye kuba umunyamakuru yampaye akazi njyewe rero nanjye iyo standard nari narayishyizeho umukobwa bwanjye numva byibuze nzi Maria mfite ndi nka 27 kuzamura iki gihe rero nari narayigeza hakiri kare pe ariko njye naje kubona iyo ukunda umuntu niki se nyine nararebye ndatekereza ndavuga ati ndamukunda nta mpamvu yo gutegereza 27 se for what kandi warafindinze so iyo umitinze the right person numva nyine wituba ready automatically yujuje 22 turi muri hano anniversaire ya 22 ibaze nawe ya 27 nyine ariko rero n'ubara icyakoza namwemere nyine kubera twaganiraga cyane twaravuze tuti rero bofete kubera ko nyine yari akiri muto twaravuze tuti reka twe kwita twihutira kubyara gushyira umwana muri responsabilite tubanze tugire igihe runaka tumarana nyine hari n'abumva n'abantu bakundana basura abantu bagira bate bafite nka tante uba nk'iyo za Gatare bafite so wanyuba nk'iyo za Nyamagabe ntabwo twe twarasuye abantu cyane cyane ko ari na periode ya corona ubwo rero twaravuze tutireka dufate nk'umwaka umwe tubane natwe dusura abantu twisanzure tunamenyerane nyuma yo kubana nibwo nyuma yo kubana nibwo
twatembera nibwo twakoze fiyansaye. I'm telling you kuko niba mwarakoze ubukwe mwaramenyanye mugakundana nako mwaramenyanye mukaba inshuti mugakundana mugakora n'ubukwe byose mu mwaka oya mukagera muri hano mu mwaka umwe ntabwo mwagombaga gukorera fiyansaye mu rugo kabisa. None Liza ikindi kibazo mufitiye ukundanye na Alain ikintu cya mbere ndagira ngo umbwire ngo ujye kubibwira iwanyu ko wenda bashobora kuba barakubonaga agutahana n'iki ariko ntago byari confirmation nubwo bari bamuzi kugira ngo umbwire ngo ujye kubibwira iwanyu byari bimeze bite ikintu cya mbere. Ikindi noneho ujye kubabwira ngo mfite ubukwe at that young age babyakiriye bate n'umuntu bataramarana umwaka umwe ako kantu yego umuntu mbere nabibwiye ni mama kuko twari close cyane tunatangira ku spending time cyane na Alain narabimubwiraga akakunda ni nawe akunda kumbaza se umuntu gutahana bimeze biti byose nyine nkajya muha updates n'iki ariko papa we nta nubwo yari ari gukorera mu gihugu icyo gihe. Hajemo iby'ubukwe rero mama nyine aba excited atangira no kutugira inama uzakure mu kwa gatatu nibwo yari byiza nyine urumva umubyeyi ugiye gushyingiza bwa mbere excited ako kakajya kanyuzamo agatima gatera kaza kambaza urumva uri ready urumva nyine buri munsi iryo jambo yarimbazaga buri munsi ukabyutse urumva uri tayari ntabwo uzasubira inyuma. Nuko of course umuryango wundi bo byarabagoye kubyumva batu bigenze bite uracyari umwana uratwite se aka kanya bigenze uratwite se niziye mpamvu ariko papa agira igihe araza tujya kubimubwira ako ko mama yari kuri side yacu urumva niwe wakoze akazi kanini kubyumvisha papa abamama bubahwe pe mama atabigiyemo ntacyo ndabyuka twarasohotse tugiye kumubwira projet z'ubukwe turasohoka turi bane turicara turaganira tukajya tubura aho tubihera turakomeza turaganira noneho finally turabivuga urumva mama nyine nawe akajya twasista ari excited n'iki noneho papa ntiyadusubiza ahita bati rero n'amasaha yagiye ubu twataha noneho bisengera ibibazo bibiri byihutirwa bikeneye ibisubizo. Icya mbere ninde watangije icyo kiganiro, icya kabiri Alain nyuma yo kumara kuganira kuri icyo kiganiro uwo mubyeyi akavuga ati rero buranije burya dutahe wiyumva gute? jewe ndira jewe nyine nkuko nabibabwiye sha nyine amakupure menshi bo wenda sinayo kupure ya mbere genda ari nkoze amakupure menshi yajya abamo utuntu bapfa twishe ariko riza kuva tumenyanye no kugeza uyu munsi nyine dushobora kuba tutarashwanye kenshi twagiye tumera nk'abuhuza kuko abantu bahuza ari guhuza nyine by'Imana yakoze ntabwo rero habayemo ibintu byo gushwaraturana cyane rero nari mbizi yuko rizahari nari mbizi ko mama yabyemeye mama yahise adukunda nari mbizi ko igihe bizagera bikemera ariko ubwo twavuga kuko muri bari ndende ngubwo mama wa Liza yaramubwiye ati Liza yabajije Liza atese ufite se gahunda ryari ati nko mu kwa gatanu ambwira ati hoya kwa gatanu bari kwica kwibuka kwibuka babikirimo tukuru ni mu kwa Mumbeshyi
mu mpeshyi mumuwe arabizi ko aba ari amakwe menshi tumubeshya ari amakwe menshi ujya gufata saa ugasanga ugiye ayifashe ujya gukoresha dekorasiyo ugasanga undi nawe yarazi ati mukwa gatatu nicyo gihe cyiza ye urumva nyine se mama yavuze ngo urumva ikintu cyo kikora kandi ari no gutuma mwegera hafi uretse gupfukama ahantu nyine kagiye guti mana sire wako samahani rero icyo gihe ntabwo byabaye biwendariza yaragikomeza na story ariko kwanza reka riza byivugira ariko ntabwo natanye ubwoba ko nari mbizi yuko nyine famiye yanyemeye nyiri jambo ari ku ruhande rwanyu in the parliament arizo natubwira ko famiye yanyemeye nuko haciyeho iminsi rero ngiye kumva mva papa yambwiye ati ibintu byanyu biri seriye kuko yari afite gusubirayo mu kazi ibintu byanyu biri seriye abantu muvuga ko mufite ubukwe mu kwa gatatu nta rembo nta musaza ndabona ndamubwira se ari muri December muri December igiye kurangira nibwo mama papa yamubwiye kandi ubukwe buri mu kwa gatatu yego ndamubwira ati nzi ko nta kintu watubwiye twabonye nta kintu tubwiye tukira ngo nyine ati ngiye nigeze mbyanga nigeze mbabuza mba mbibwiye ale rero ubwo nyine nahise numva ko mama yakoze umuti mba mbibwiye ale dutatu ndabyibuka dutatu bipanga tubiganiraho neza nyine tubibamo seriye tubiganiraho neza turabisengera ibyakurikiye ndumva ari wowe ubizi nahise ashaka abasaza baza gufatira imyiteguro y'uko irabaye ubukwe burabaye burarangiye oya tutararangiza ubukwe hari ibintu abantu bajya bakunda kuvuga ngo iyo abantu bari gutegura ubukwe nibwo babona true colors za buri muntu mbese nyine nibwo ubona true colors za fiancé wawe nibwo mugongana cyane twebwe iyo experience ntabwo yatubayeho ubwo rero ndi kwibaza mwebwe ibyo bintu byababayeho cyangwa ni myth y'abantu Desa nabanze nenda babwira. Ntabwo dekorasiyo yari batandukanyije. Byatubayeho we twagiraga nyine nk'umuntu akaba afite uko ashaka ikintu nanjye mfite uko ngishaka no mu rugo bafite uko bagishaka nyine hakabaho ndabyibuka twakoraga amanama menshi atagira ingano kugira ngo duhuze ibintu nyine buri wese atahe yishimye ari nko kuvanga itariki n'iyi ngo dote ngo na mariage tubikore iminsi itandukanye undi agashaka ko tubikora umunsi umwe kubera impamvu ze tukahora duhura nyine tugira ngo tubihurize hamwe ariko nta bintu byo gushwana byabayemo habayeho ubwumvikane ndumva yitegereje bon hari utuntu tubiri hari akantu kagucalenjinga kakakwigisha ubwenge hari utuntu tubiri numva nibuka neza cyambere nyereza aranyerezaga cyane umutipe utazihanganira ubwenge bw'umukobwa aranyerezaga ku buryo grandmère warize nyine we twese tubishute cyane grandmère nabo bakora umuti grandmère we yise nkunda nyine cyane noneho niwe wamubyukiriza niwe nahamagaraga najyaga mpamagara ku gipangu nk'isaha yose mu busanzwe ndi ponctuel n'imirimo dukora dusaba nyine kubahiriza amasaha cyane ubwo rero mu bintu tutavuze cyane wenda ni uko ngewe kuva twamenyana kugeza uyu munsi nirinze ko ari ikintu kizamutungura nyine ngenda umuntu udahindagurika nakomezaga mubwira ngo sinzakubeshya kugira ngo ugire ibyo unyemera wenda nkubeshya ngo mpagurutse mu rugo ngiye gukaraba narambwira ati ndahagurutse kandi ko mpamagurutse nyine ndagera iwanyu iminota 5 ubwo nyuma y'iminota 5 iminota unkerereza nyine nawe ubizi ko wari wanyerereje rero
akano gukererezanya kanyuzagamo nyine kakangora kwihanganira kaba tumaze nk'umunota wose tutaravugana yinjiye modoka kano gukererezanya kabisa ntago ari keza gusa nyine yazaga aseka bati nyine nagukereje mbabarira hanyuma nicyo kintu cyatugoye gukererwa hari aho byatugoraga hanyuma ikindi niza ahantu twakoranye ubukwe yari yarahatashye ubukwe noneho ahantu yashakaga nanjye sinahakundaga kandi wahashaka cyane ndamwicaza ndamujyana kubwiza kuri rero hari ahantu rwose sinshaka kuvuga izina ryaho reka tubabarire njyewe imaje y'ubukwe nifuza gukora sinifuza kubona nkata mu bantu bameze nk'amakaritsiye nzamuka nka tekorose nzamuka njyamo mbona mwana n'abana bavuye kuvoma n'iki ngo nuko hari sare nziza rwose bitekerezeho ntabwo najya gukorera ubukwe ahantu hameze nko muri karitsiye bikorera nka ziriya nce za gisozi ngiye kwirebera by the way twakoreye ubukwe kuri heaven genda nakunda nibaga amakunze arihangana nyine tu gusa kugira ngo adaturika aranyicaza arambwira ati sasa ati nawe nta kintu watwaye ndahakunda gusa hari ahandi nakubwiraga numvaga ari home prefer ndamubwira nti uha prefer cyane twajyayo ariko ntabwo byari show yanjye abantu banabimenye ko muri couple abantu bashobora kwicara bakadisikasinga umuntu akagira icyo ahana akagira icyo uhara kubera mugenzi wawe ukagerageza ukamwumva bivuga ngo ngewe ngo muri njoro sindya nta biryo bizatekerwa hano ndabashobora kuba ku manywa wenda adakunda kurya ku bana muri couple hari ibyo umuntu yisakirifiye tuganiriye rero kugeza ubwo we yisakirifiye tukorera aho ngewe nahisemo rero na famiye ye kuko yarazi ko ari umwana bagiraga impungenge bakavuga ati se ahantu sare bazayibona bizazabasha kwishakira sare ibintu byose azabyiyoganiriza gute bikaba ngombwa ko dukora contact cyane na famiye kugira ngo badufashe urumva ibyifuzo bya famiye ibye n'ibyanjye twagerageza kubihuza ariko ntakubeshya ntabwo tuzi haba mu gushwana cyangwa kutumvikana harimo ikintu cyo kumvikana mu busanzwe ni n'amatariki y'ubukwe yaratugoye kubera ko icyifuzo mama wariza umva papa wariza ntabwo nyine yakunze kuba hari mama wariza sosiyete ye niyo abantu basenga ku cyumweru naho jyewe yanjye n'abasenga ku isabato ku cyumweru bari available kandi ati nidukora ubukwe nidukora ajya navugaga nidukore dote ku cyumweru dukurikiyeho dukore mariage umakambwira ati jye nidukora dote ku cyumweru abantu banjye bazabagiye gusenga dushaka umunsi wo mu mubyizi rero ntibaza ngo esike nzabona abantu mu mubyizi kanzira mu bukwe ariko nk'uko yababwiye nyine twajyaga dufata n'umwanya munini tugasenga abantu bari muri preparation z'ubukwe nabagira inama yo gusenga cyane bazajya basenga namwe ngira ngo murabizi nakoze impanuka nyinshi mu cyumweru kibanziriza ubukwe ntigeze nkora mu bundi buzima rero n'ibindi byose twarabisengeraga tugashaka sosiyo twakoze umurenge jeudi dukora na dote tubona abantu pe twakoze dote mu masaha nimugoroba saa 10 bavuye mu kazi baraza baraboneka benshi bigenda neza rero abantu bajya batekereza nabibonye byara abantu bajya batekereza yuko ubukwe cyangwa kubyara umugore ngo yigaragaza
ku ruhande rwanjye agaragaza icyari gisanzwe kimuri umugore yaba agiye kubyara akavuga ngo yarabuze aho guheraga cyangwa gutuke nk'igitutsi cy'umubyeyi wawe arumva agutuke ku mubyeyi agutuke hejuru yabyari w'umurimo maze ari bikubeshya nyine abasanzwe rero twagerageje kumvikana tugahuza kandi n'igihe bibaye ngombwa ko duhura ukagira ibyo wumva uretse ibyo waretse kuko umuntu cyane cyane igitsina gore baba bafite ubukwe mu mutwe wabo kuko hari bakiri abana rero igihe gishobora kugera ashobora kubizana wowe ugasanga si byo wimaginaga ugasanga rero hajemo kutumvikana ariko nk'uko nabibabwiye twubatse ubushuti cyane nk'uko tubabwiye tukinamara no kwimariye twabanye umwaka wose umwaka hari unarenga twibanira mu nzu nyine wa babiri ubyutse imbere agateka twakwibonera ahantu ari agaporomosiyo tugahita twigendera I love it for you kabisa nta muntu urabona kuri umwe abantu bamara gukora mariage bakabahanga umutinyisha ariko ubundi abantu babizi cyane bazi kumubera bambwira abaje gutinyisha iki ngewe icyo kibazo nyankibaza ubwo ababizi agomba kutubwira twebwe nta mutinyisha twari twabivuganye bati nta mutinyisha twebwe turi babiri mu rugo tujye kubana ubuzima bwacu nyine tubwige tujye tubyuka dukore imirimo yacu tugire gute ubwo tugene sesentinga gukorera online tukajya dukubyuka tugakora twabona ahantu hari agaporomosiyo tukigirayo twaba twagiye mu bukwe tutashye tunane tuzi ko nta mukuntu wadutekeye tukanyura tukirira agapiza tugatahana mu nda tukakaryarira urumva waba ari nk'umuntu twaba dusuye nk'abantu b'inshuti zacu hakaba n'igihe twirariyeyo hakaba n'igihe tubabwiye tuti mwowe ko nabonye ubusanzwe hari ikintu cyawe twabayeho ubuzima bumeze nko kwisanzura bwa babiri turameterizanya urumva abafite nka filime akunda n'izo nkunda abafite ibintu yakwicara agakora umunsi wose bishobora kuba binyuranye n'ibyo gihe nakora tukabihuza twabanye ubuzima bwo kubihuza kugeza igihe nyine tubonye n'umwana nawe aza tumukeneye kandi kugeza ubu nta kintu ku bintu twavuganye cyangwa ku bintu byose ko twarihaye mu ntego kugeraho ntabwo twigeze twitenguha twakomeje ko twaganiragaho tukiri abafiyanse rimwe n'umunsi tuganira ngira ngo turugana ku musozo ari nk'ibibazo nka bibiri biraza kugira kimwe mwabanye nyuma y'ubukwe mwabaye nyine ubushuti bwanyu navuga ngo nibwo fondasiyo ya mariage yanyu ariko muri iyo byose ikibazo cya mbere mfite mumaze kubana ngiye kukibaza ariko nshobora kubona igisubizo nk'icyo nanjye umbajije ikibazo namusubiza ariko ikibazo yasasiye gutya nawe ikeneye amatsiko urumva hari ukuntu abantu babwira ngo bakaba bazi ngo mumaze kubana ko hari abantu bazi ngo buri gihe iyo mugiye kubana hari challenges muhura nazo n'ibiki byabagoye mwebwe mukimara kubana wenda mwari inshuti wamutahanaga ntabwo mwabanaga mu nzu mwirwanaga mukurikira ariko ukamutahana none ubukwe burabaye muje kubana ubuzima bwa buri munsi ese muri iyo journey niki cyaba challenges kuri wowe and then biza natubwire icyamu challenges niba gihari eza natubwire icyo nzi cyo nuko twari twarubatse ubushuti ku buryo nyine twaganiraga ibintu tutakontorora byose ibyo byaba bitugize
menya twari twarapanze n'ibyo tuzakora twari twaramaze gukora plan y'imyaka 20 imbere n'ubu ngubu turacyafite 17 rero twabaye nk'abari yumva ubundi tuvugishije ukuri abasore n'inkumi baba bafite limite igihe cyose iyo wasohokanye n'umukobwa w'abandi saa moya zikituramo saa 2 utangiye kuvuga uti reputation yawe ugomba kuyirwanaho kugana kuri reputation yawe so rero ukumva nyine ntushaka kubangama yego nubwo uzi ko wenda nta kibi wakoze cya kabiri ntabwo nk'ubwo umunsi tujya ku kibuga twakoze day trip bumva umunaniro n'iki kandi umuntu yakwitabye saa moya urumva rero iyo noneho mumaze kubana igihe twebwe cyaturyoheye mu buzima bwacu ni igihe twari turi kumwe akiri umukobwa ariko ari n'umugore wanjye donc nzi yuko twajya ahantu tukarara nta muntu wavuga ngo we nta muntu ari busanzwe urushya nta mata ari bubwiye mama ngo twahuye na ambutiyaje umusore ndaje nta rubanza mu mutima w'ubanga umukobwa w'abandi twebwe twarabyinjoyinze nta raporo yo kugira challenge ahubwo twarabyinjoyinze cyane hanyuma koko n'ibiganiro byacu byari biri avance cyane ku bijyanye n'ibintu twagombaga gukora tugeze mu rugo batangiye kubishyira mu bikorwa gusa nyine natangiye kujya mu ngira gutya nkabona nasabwa kurya nk'amasahani 3 nkasanga hari cyane n'umugati amafuyi amaponki hari imireti nkasanga kumva nimba bajyaga bampamagara nkumva bashyizeho kandi kantu ngo mumu abashyitsi benshi muri make kuri wowe challenges ntazabayeho ubwo habayeho kwenjoyinga igihe narinjoyinze cyane I think no kuri Liza ari gutya ntabwo wamuvugira pe natubwire I'm sorry challenges nk'uko bivuze nyine ni challenges zisanzwe nyine nk'umuntu aba afite uko abayeho nawe afite uko ubayeho urumva kubihuza ntihaburamo utuntu ariko rwa bucuti mwarubatse burabyoroshye nk'urugero natanga ntukibagirwe urugero natanga ni ukuntu we he's a morning person njyewe I'm more of a night person icyo kintu kugihuzana n'uyu munsi kabisa ni challenge ikomeye kuko nijoro njye mba ndi active byatari waba yarangiye afite ibitotsi mba mfite story nk'igihumbi nkajya mubwira nkamukomanga noneho nawe mu gitondo yakanguka nanjye mba ndi mu bitotsi akareba amakuru agategereza ko nkanguka akagira byose nyine ni utuntu nk'utwo nyine ariko well urakoze cyane I think twa challenges ntitwabura urumva nk'ako ngako nyine natwe ari ukuntu tujya tukagira imbone z'abahanzi I'm a morning person she's a night person so urumva rero ukuntu nyine yewe agasaa 8 umpereza ikintu cyo gukora ewari ntako kanya ariko ntumbwire saa 12 why arabyuka nziza ndabyuka nkazenguruka amakuru ku gihugu cyose hari igihe rero nayo kubyuka nkasoma nk'ibitabo bishimishije ari ikintu usomye kikagushimisha ari ikintu ubonye ku makuru wumva nyine ariyo warishyira akaba nk'igihe nkuriyeho nk'irido gato yanasigaho akarido gato urumuri rumukangure atahindukira akareba hirya akongera gufatira ikindi kibazo nari mfite wenda sinzi na beautiful wife koza kugira ikindi abaza
ugomba kugira umurongo. Ikindi kibazo mu rugendo rw'imyaka 3 mumaranye mubana hari amasomo mwize uretse wenda niba mushobora kuyahuza cyangwa ntimuyahuze ariko cyangwa wenda uretse tubwire nko mu rugo rugendo rwo kubana noneho mu rugo muri make challenges zo tubonye ko nyine ni duke ariko tutabura ibyinshi ni byiza mwagiye mubona ariko nizihe naye masomo nk'abiri uvuga ngo nigiye muri urugendo rwo kubana nk'umugore n'umugabo banze wabanje se yewe kwande kwanjye challenges ntabwo zabura mu by'ukuri ntazagire n'umuntu utekereza ko gukora umuryango ari paradiso ni ibyiza birimo biruta ibibi birimo ariko n'udu challenges tuba tugiye duhari iyo ndi kubidefinisa mvuga ko ari nko kuburustinga nyine bihari niba wari ufite imyenda 2 na 4 yego niba ufite inshuti 2 zishobora kuba 10 inshuti z'impande zose ziraza nimba wari ufite 1,000 kuri banki ushobora kuba 2 cyangwa 3 ku Imana blessing amafamily nimba ariko nimba wari ufite n'ikibazo kimwe biteganya ntago ari ikintu kimwe cyonyine kibaho byose birazamuka ariko nko ku ruhande rwanjye nariza muri couple yacu ikintu gihe cyagiye cy'imbere nka challenge bisaba kugira ko ibindi niga jewe nyine nkuko nabibabwiye ndi mu opposite nshobora gusimbuka nkatekereza nyuma nyine njye ndabangutse cyane pe ndabangutse cyane ikintu natekereje mpita ngikora nka ngo mvuge ikintu nzagikora ejo njye ndarankoze ikintu nyine ngomba gukora ndabangutse cyane nyine muri karagiteri yanjye noneho rizawe nawe aranariza ku buryo ushobora kuanariza ikintu akabika amadraft ejo akazahuza bya bintu urumva rero umuntu umwe wihuta cyane n'utihuta cyane hari ukuntu nyine umubwira uti kuki utari kubona ibintu uko ndi kubibona what going on why are you slow nakakubwira ariko mbona kubyitondamo byadufasha kurushaho ntekereza ko niyo mpamvu Imana yashyizeho umuryango kandi abantu batwumve ntabwo umugabo n'umugore batekina imitekerereze mu mikorere ntabwo umugabo n'umugore batekina ahubwo mbona ko Imana yashatse ko bimera gutya kandi ngo bajye buzuza habemo kubalansinga so rero kubalansinga ni ukwisakirifiya kw'impande zombi ni ukugira icyo azamura nawe ukagira icyo umanura mu gahuza hari igihe rero bitewe n'umunsi wawe uko wagenze kugira ngo wisakirifiye bihure bigere kuri level itari butere amahane hari igihe bitewe n'ukuntu nyine umunsi wawe wagenze bitewe n'ibyo wahuye nabyo na periode ufite uretse ko abagabo badafite amafaranga kabisa kugira ngo isi yabaguyeho ikindi no muri iyi periode abantu baryama amasaha 3-4 ufite ibitotsi biba bizi ko niyo umwana akangutse atamaze ibitotsi akanguka arira rero hari igihe hazamo akantu ko kuganira nyine ni challenge ntazagira umuntu utekereza yuko azazana umugore azajya abwira akahita yumva ari yes and amen hari igihe nyine kuba mudahuje neza myumvire ku kintu ni nk'ibyo yanababwiraga hari n'igihe ntaha afite story nyine nyinshi cyane z'umunsi noneho ugiye gataha nananiwe ariko ufite n'ibintu bikiri gupendinga no gukora ndeba ufite quotation ugomba kohereza umukiriya nuko nibe n'ibyo hari n'abantu bari nko kuri tere ari ibintu nyine bibyinye kuvuga ngo cyangwa nkagera mu rugo nkarwana nabyo rero iyo utamenye kubalansinga ibyo bintu umwanya kubwire yenda aba yanagufasha gukora za quotation n'ibindi hari igihe
ndi kubivuga generalije igihe biterwa n'ukuntu umunsi wawe wagenze kumva ashaka ko ibintu bigenda uko byumva ushatse ko ibintu bigenda uko byumva gusa rero shari igihe ugongana muri make niba numvise neza mu masomo wize kuva bananiriza harimo ko mu byo ucamo byose kubalansinga bigomba kubamo ikindi mu byo nkuyemo nyine mu masomo ikindi kwihangana ukamenya ngo ntabwo ari ibyo ntekereza gusa ngomba kumva n'uruhande rwa Liza noneho Liza nawe natubwire muri make nyine ngo muri urwo rugendo nyine maze kubana hari uko wamugana nk'urugero yaraduhaye avuye mu kazi afite ibintu bipendinga mu mutwe byinshi cyane nawe mu rugo stories ni nyirwa I can't wait for him to get here nta mumena umuceri hasi so wowe n'aya masomo nyine umaze kwiga nyine muri urwo rugendo mumaranye rw'imyaka 3 3 ndavuga babana ya mariage 3 ni mu rugo njyewe kera hari ukuntu nakunda kumva nyine bavuga ngo communication is the key muri relationship ariko simbikurure nyine nkumva gukominikana byitiranyanaga na honesty nyine kuba wabwiye umuntu ibintu bihari utamubeshye nta kintu uri kumuhisha ariko nize nyine communication ku yindi level mbere nyine byabanzaga kungora nk'urugero nkaba nagiye yandepoje nko kusura umushuti wanjye hanyuma tugakora agakungu tukavuga ati hari n'undi mushuti utuye muri quartier tugiye kumusura ariko nkumva ntabwo ari undi buhamagarira umuntu ngo ati hano twahavuye twagiye hano yaza kumfata andi akambura akababara ariko nkumva nta kosa nakuvuga se ko nta kubeshye iyo ubimbaza nyine ari kubikubwira se kuki ariko nabyo wambajije se nyine communication n'ikivuze nimba ubizi ko nshobora kuza kugufata wanyandikira n'akamesaje simwa gutanga raporo nanone ngo ugire intambara uhamagaye wanyandikira message uti hano twahavuye turi hano nyine communication ku mupartner ataravuga ngo wamubwiye nyine ngo communication ikindi ibindi ndumva yabivuze nanjye ni kubalansinga ikibazo cya nyuma communication yanyu muri bizigiti kuko iyo muracyari batoya mwebwe muri abajene mariye twe turi aba expert ushobora kubagira inama umuntu wa mbere wadusuye mu rugo yaratubwiye ngo communication ntabwo ari performing muzagire communication nyine hahandi umuntu afiringa undi yego handi umuntu yumva undi neza bizabafasha turi mu isi y'iterambere cyane aho amakuru yihuta nawe yahamagaye aho ushobora kuba Eric ashobora kuba ari kumwe n'ababyara be b'abakobwa akabifatira ku rutugu nyine kuko ari babyara be ko niko babanye nkahita mbona akanotification yakaraje Eric yafashe inkumi ku rutugu noneho ikibazo wari unamusize mu rugo akubwiye ko arwaye ariko wenda arijaje yagiye kugura ibinini hari haruguru ahura n'abakuzine be babiri cyangwa n'umwana biganye nk'ahantu biraho kumbwiye ko wari urwaye bigenze bite aka kanya urakize uwo nyuma yo kujya mu nkumi rero ikibazo cyanjye cya nyuma kugira ngo tugane no ku musozo ni ihe nama ubwo mwembi muraza kutubwira imwe mutekereza ko ari ingenzi cyangwa se yabafashije wenda kuri mwebwe mwagira nk'abantu bari muri fiançailles bari kwitegura gukora mariage nihe nama imwe cyangwa ikintu kimwe mwababwira cyabafasha mu rugendo bari gutangira ikibazo ni cyiza ariko ndasubiza izakahita banga ngo ni ibyo nari nagiye kuvuga nizo nabanze rwose oya ariko rero ntabwo namurenganya hari igihe utanga ingingo natwe tugahita twumva rwose narenza iki ariko ntacyo natangire
Okay. Cyabafasha mu rugendo rwa fiançailles. Yego. Rwa fiançailles nyine rwinjira muri mariage. Kugira ngo abantu bazabane neza. Yego. Bongeye ndumva icya mbere ari ukuganira ku bintu byose ntacyo bihishe inyuma mukabijyaho inama mukabifatira umwanzuro. Ikindi n'ubundi kijyanye no kuganira nyine ni honesty. Kuko hari igihe ubeshya nk'umuntu akantu uzi ko ngo karasanzwe n'ubundi nta ariko mwaba mwaragize muri rwa rugendo yabimenya ntababazwe n'icyo kintu kuko wenda ataba kinarenze ariko akabazwa kuki utabimbwiye ese ni ibiki bindumishe agahita yumva ko nyine hari ibindi bintu so kubwizanya ukuri ukavuga side yawe na respect cyane cyane nko abantu bari muri urwo rugendo bakunze gushwana si bose ariko njya mbibona akenshi abantu barashwana nkabona nk'urugero umukobwa nyine mukirekura mukabwirana amagambo mabi utazagarura kandi sometimes wenda utanazi side y'umuntu nyuma ugasanga niwe ukozwe n'isoni so respect mu gukemura ama conflicts nyine ukabanza ukumva umuntu mbere yo kumujajina cyangwa mbere yo guhita umubwira nabi kumutungukira bari ibyo Ese ndamutse mvuze ngo wowe ntabwo twabyemera ntabwo ufite nyinshi ubwo ibyo yavuze urabireka nawe utubwira indi yawe icyo akoze bibiri avuze bwa nyuma yarabikoze kabisa hari igihe yazaba yenda atagihari yari afite nk'ahandi hantu yagiye asanga niwe ngiye kubivuga kandi iyi ni opportunity nyine iba imeze nko kuna presiya iby'umuntu ariko ibyo avuze byose nibyo ibyo ngiye kuvuga ni ibyo kongeraho icya mbere nko ku bantu bagiye kubana kubana ntabwo ari ikintu cyoroshye niyo mpamvu hahenda n'abantu babitinya abantu bagiye kubana muba mugiye kubana ubuzima bwose rero kugira ngo ikintu kizamutungure kimubabaze wakimubwira kare kuko nyine nabikubwiye kera najyaga ngira gutya nkamutahana nkagira gute ariko ndabizi yari abagabo abasore basa neza bafite imicongo biyogosheshe ari nka kabiri ku munsi imodoka zogeje waje kumwimpressiona ngo bamutahane je nkaba ubundi nkaza mu kazi byuya amashati akunje ibiki amakabutura iki imodoka itarajyana mu kinamba cyangwa se n'imodoka atari n'iyanjye nka nyirayo akampamagara turi kumwe ahubwo hari umuntu depoje ku irebero ndaje kuzana imodoka yawe mwana yumva nyine ntabwo akabona uri wowe nyine ntabwo no pretend to be someone else yego rero kwereka uruhande rutari rw'umuntu mugiye kubana byangiza umubano icyo ni kimwe ikindi cya kabiri iyo abantu bagiye kubana twabivuze mu bintu byinshi twavuze ariko reka umuntu abivuge mu ijambo rimwe utakaza uburenganzira bwawe 50%. Hari sacrifice uzakora nimba uzi ko ugiye kubana n'umuntu wenda uryamira menye ko ari igihe bizagusaba kugabanya amasaha yo kuryamira ku bwa mugenzi wawe nimba uzi ko utitaba telefone ubwo kuri tema no kuryamira n'ikindi ubundi uba waryamye kare kugira ngo ubyuke kare arya waritemura nimba uzi ko utitaba telefone n'abantu babikuziho iga kugira ibyo uhindura ku buzima bwa mugenzi wawe mugiye guhura kubera ko abantu byanze bikunze hari uburenganzira ugomba gutakaza kuko wigengaga ku bwa mugenzi wawe uko byamera kose mushobora kugira amahirwe mugasanga muhuje ibintu byinshi ariko ikintu utazahuza n'umupartenere wawe w'igitsimba ngo uvuge ngo nikomeze w'igitsimba ngo uvuge ngo gengo ni uku nguku nteye kabisa nimba uri umukobwa ntago nakwizeza ko
uzareyisisi hari sacrifice umuntu akora kandi iyo ukunda umuntu nyine ibigoranye bigenda byoroha abantu babongera ubunyangamugayo mu mibereho yabo mu birinde gukora ikintu azicuza nimba uzi ko ugiye nko kugira ikintu ukora ku mubiri wawe utekereze yuko utari uwawe wenyine igihe kizagera ukaba ufite umuntu mubana zizabifata gute hanyuma ku basore nyine banategura uwo mushinga nibakore cyane bakora ku mufuka ubuzima burimo icyo umuntu yakoze nabwo buba bwiza mwakicaje ahantu heza bigaragara ko ariko yakoze uravuze ngo nzamwishaza ahantu ntabwo byakubuza kumwicaza ahantu ariko izi poroje nazo zigendana no ku bantu bakunda umurimo bakunda gukora bivugiye ko n'ikintu cya escroquerie nacyo cyazamutse aho umuntu ashaka kumasika abantu bashaka gufata abantu nyine ngo kwikorera imitwaro bari kuziyikorera buriya abanyarwanda bagiye baca imigani ye nubaha umukozi nyine agira icyubahiro muri sosiyete by'uko ushaka icyo ukora inshuti zizaza waho ufite icyo ukora ufite ikintu ukora abantu bakikumenyeho abantu bakwiye no gukura amaboko mu mifuka bagakora cyane kugira ngo abantu isosiyete bibubahire baba ufite icyo ukora witeza imbere umwana w'abandi uzanye kamen atazicira isazi mu maso azahamagara mama ati twohereza umuceri umwana aciye mu gikari ajye kuzana umuceri wabo bagomba gukora ku buryo ubuzima umwana w'abandi yarabayeho atabujya munsi birafasha isi yamaze kuba ntoya amakuru aragenda cyane atazifuza utw'abandi nubwo ntawe nagira inama yo kurebera ubuzima ku bw'abandi nacyo abantu bakitaho kurebera ubuzima ku bw'abandi kuko ni highlights nyine mubona ibyacu byose mubona ni highlights ariko ibyo bintu umuntu abantu babyitayeho byabafasha guys ikiganiro cyari kiryoshye cyane ntabwo tuzi niba cyari kiryoshye ariko tutaranagera kure turagira ngo tubabwire ko biba bishatse bitarangirira ahangaha kubera ko Liza agiye kutubwira ariko afite YouTube channel agiye kutubwira ukuntu yitwa maze namwe mujye ubusubiye inkuru yagirangirira aha twagiye nkuko twababwiye twamaze umwaka urenga tukibanira nk'umukobwa twagiye dutembera ahantu hatandukanye Liza agafata utuntu tumemoriza dusharinga abantu nitwese kuri YouTube channel yitwa Liza Rusangiza Liza Rusangiza you guys ikiganiro kirangira acu ntabwo mutegeka ko kirangira oya bakirangize maze bahite bakomereza turaza gushyiramo link yo kuri YouTube channel ya Liza please muze kwigiraho and ntabwo tuza guteza imbere Liza gusa nari nafite company yitwa Shalom Safaris cyabona ko tureba rero abari bwo tamasimbi abantu bashaka gutravelinga u Rwanda Shalom Safaris yafashamo it's a good company so ubwo namwe nyine ubwo nyamuna bari active cyane kuri social media please cyangwa kuri website yabo ujyeho ubarebe ibi nababwira iki rero turagira ngo Alain na Liza tubashimire cyane mwakoze inkuru yanyu ya twinspirize kwebwe ntizera ko tutarabashimira njye ndashaka ko bamfasha bakadukora akantu kamwe hanyuma ewan shana babwira iki mugakomeza kureba ibara kujya mu zindi gahunda nshaka ko umunota umwe sibyo umunota umwe mwembi how do I put it mubwirane ijambo rimwe
ndetse rero yaba ibintu bintera isoni oya kuri kubwira umugore wawe se hari ikibazo ndamubwirira mu mutima ikintu kigambiriwe aha ngaha ni ukugira ngo abantu bamenye yuko guys abagore banyu n'abagabo banyu ntabwo bateye isoni niba ushobora kumubwira ijambo ryiza muri mwenyine wanarimubwira muri ahantu hari abandi bantu right ntabwo ari ngombwa ngo aba ari ibintu something ushaka kubwira Liza and Liza something ushaka kubwira Anna. Okay, so ikintu gito nahindura ku byo uvuze ahubwo reka tubibwire abadukurikiye urumva abadukurikiye mwababwiye neza kuri Liza reka mvuge kuri Liza reka mbwira abadukurikiye so mu by'ukuri Liza guhura kwanjye nawe nyine byabaye umugisha nuko nabimubwira ati ngo Liza guhura nawe byambereye umugisha ariko ndi kubibwira abantu byambereye umugisha icyo ni kimwe cya kabiri nyine ubuzima twabanyemo kugeza uyu munsi nyine n'ubuzima kuko yabivuze burimo respect burimo kumvikana kwisacrifiya yagiye yisacrifiya kenshi nkabibona kuko ngiye ubuzima nsanzwe mbayemo ubuzima bw'umusiribateri n'ubwo umwana uvuye muri famille iwabo nsanzwe umusiribateri we hari ibintu byinshi yisacrifiye nzi nambyarira umwana thank you so much guys ngiye kurira nuko nanjye kabivuge muri ubwo buryo nkiri umukobwa ndanabagira inama abakobwa mujye musengera ingo zanyu Imana iyo yisabye iraguha kandi ntabwo biteye isoni gusengera urugo rwawe ugatangira uri muto wo gusengera so ikintu nashaka kubwira ni uko ibintu nasabye Imana byose ngewe nari mfite akalisite narakiretse rero ibintu byose nyine nasabye Imana nabikubonyemo inandengerezaho utuntu warasenze ari munsi ndagushimiye nyine ko nawe wambereye umupatina mwiza mu buzima tubanamo bwa buri munsi ndumva ari ibyo nshuti zanjye aka kantu ntikari gakenewe ratanga ngewe ndumva ikiganiro byananiye kukirangiza pe ariko umva thank you so much kubona natwe biracyaza murabizi ko ikiganiro ntabwo ari icya mbere n'icya nyuma biracyaza so niba utarasubscribinga please subscribe umva ako ka bell ugakandeho ku buryo every video izajya isohoka aka notification nk'ako kanya hanyuma my dear husband thank you for hosting us and famille ya Alain na Liza umva mwakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu we do not take it for granted turabizi ko hari abantu benshi bafite ibyo kuvuga ariko badafite nabyita ubushake bwo kubisangiza abandi kugira ngo bumve ko urukundo rutarangiranye n'urw'ababyeyi bacu so thank you so much kuduha umwanya wanyu thank you so much kubana natwe n'ubutaha turabizi ko nitubabwira muzaza abakurikirana no love no time story mubaha yego nibo bazavuga ko twagaruka babitubwira ahantu nibyo batubwira ngo ubu ni ariko ikirenze ibyo ngibyo thank you so much mwebwe kudukurikira ko kubikora byose mutadukurikiye byaba biri in vain so mwakoze kubana natwe Imana ibane namwe see you next time bye